mugisha nguhinduru mugisha ibyiza bire oh ngeru mugisha zaguru mugisha ibyiza bireba mugisha ngeru mugisha nguhinduru mugisha ibyiza bireba umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimenwe nawe Yesu arakora ajya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu utarobanura ku butoni ara azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarimba nusangeze he utuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe gahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita amasezerano atabarika wampaye nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarimba nusangeze he utuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe gahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita amasezerano atabarika wampaye zaburi ndirimba si ya Dawidi zaburi ndirimba si ya Benazafu nimva mutima Hello guys. Mumeze neza. Aze pasi kutakivuga mwana. Tsige nitonde. Ya kuri kamera ka wajuvuga. Salut salut, j'espère que vous allez bien. Et moi aussi ça va. Nihanganishije abantu batameze neza, ababuza babo, ababyutse bumva inkuru mbi. Turabihanganishije, Yesu mwiza abane namwe mwese. Tunashimira Imana ko twebwe turi bazima nabacu, nta nkuru ngewe numvise mbi. Ndashima Imana. Wowe umeze gute Cynthia? Sanange meze neza, ibintu byose ni amahoro. Misengereza ku bantu batameze neza. I know. Abantu batameze neza, abantu babuza ababo, abantu bafite ibibazo, abantu baremerewe, abantu bumva babona isi yameze nk'aho yabikaragiyeho. Bashaririwe n'ubuzima. Ikintu twabwira ni ugusenga. Sibyo? ntabwo ngenda ngo ndi umukristu cyane, ariko nizera Imana, ndi umukristu, hanyuma nizera ko ibintu byose bigaragara nk'aho bikomeye ubona ko bidashoboka, ku Mana birashoboka. Na nyuma ya zera irakora. Ariko nibyo ni ukuri. Uyu munsi ni kwa gatanu, weekend, narwaye grippe. Weekend igiye gutangira, turagira ngo yatangiye preto. Abantu batameze neza, aba queen bumva batameze neza, basenga Imana. Uyu munsi tujye kwifatanya nabo. Imana irumva, Imana yacu irumva pe. Ngende umuhamya wo kubihamya ko Imana yumva. Pasi nibaza ko nawe cyane. Imana iyo uyibwiye irakumva ahantu hose waba uri. Ntabwo ari ngombwa ko tuba ba bantu babasenga ngo basakuze ngo ibicya
uko wajya mu cyumba cyawe ahantu wenyine ugasenga wajya hehe ahantu hose wakwicara mu mutima wawe ukavuga ati Imana Imana irakumva aho waba uri hose ibyunyuramo biruhije inshuti n'iby'igihe gitoya n'ibihoraho ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana Imana idahemuka jya uyizera yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije n'ubw'isezerano ryayo risa naho ritinda ntabwo rizahera jya uyizera amen yasezeranye kuzabana natwe nawe mu bihurimo ni imana nziza ntabwo ihemuka ni ukuri today turi mu mwuka niyo mpamvu umuntu twitonze tuje kwifatanya n'abantu batameze neza ntabwo ari ibintu byacu nta nubwo twigeze tubitegura iminsi myinshi turabyutse gusa dusanga tubihuriyeho bati umeze gute tingendova atenyanda bati wow ntago rero twakerense umwuka iryo jwi ry'Imana ntago twari kuri kerense ntago ntabari twebwe pe ntabari twe so turifashishe kutere kuko ni indirimbo z'abandi ntago twazi playing ngo muzumve ntago turahimba izacu ariko izidufasha tuzajya muri studio oya ntari bigenda byumva ubwo rero hari indirimbo Cynthia zingewe ntazi oya urayizi nanjye hari izo ntazi I mean si wenda tazi ubwo turajya tureba udomina nyine muri iyo ndirimbo hagati aho ngiye gripe ibyuma batibye ntago biragaruka uyu mujura ashatse umereye nabi ariko nyine abantu mbere y'uko tunaririmba abantu bose ni ukuri bumva batameze neza nta muntu nta n'umuntu wabura ikintu kiyumva kimubangamiye kimuremereye mu mutima we ikintu namubwira ni ugusenga jya mu cyumba cyawe hahandi uri wenyine ubwire imana umubwire umubwire amerega turi abana bayo no kandi nta kintu umubyeyi yakwima umwana we iratwumva aho yaba iri hose uko byaba bimeze kose kwakunda wicara ukabona ibintu byose ugerageza biranga ariko buriya ngo iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira rushyushye kabisa ngo ruba rugiye kurangira ayi no rero basenga imana ubwira imana ujya ahantu ibwira ubwira uti imana bimeze gutya na gutya wiganeza uruganiriza umujama wawe ibwira uti bimeze gutya na gutya wibwire irakumva kandi ibyo ubona bidashoboka birashoboka harakaririmba rero njye uyu munsi urabyutse numva ndi gukunda kitwa ngo dufite imana pasi ariko arayizi arajya aririmba aho nzi ndajya ndirimba ariko ntabwo nyizi neza nanjye reka ntabwo nyizi neza shyiramo relax kugira ngo igufashe nta relax ifite ndi mu cyumba ndi gusenga numvise ijwi rimpamagara rimbwira riti humura mwana wanjye ibyo wasabye uyu munsi urabihawe ijuru ritamuruye kukumva uko Yohana aguye amarira ana yayicecekere igihe nk'iki ngiki mana yicecekere igihe nk'iki ngiki
Amen. Indirimbo ni nziza. Indirimbo ni nziza kandi irahumuriza. Ihumuriza abantu bababaye. Dufite Imana bari nyine no mu kagango yitwa ari Boazi ibintu nk'ibyo. Azi kuririmba bari kuvuga ko Imana nyine irakumva. Hamwe utekereza ko nta muntu ukumva Imana ye biri kukumva. Tujye kuririmba indirimbo se. Nima ndayikunda cyane. Marira nabonye atahoza ntagahinda nabonye atamara ntagikomere na kimwe atomora n'ukuri Yesu arashoboye na marira nabonye atahoza Nagahinda nabonye atamara Nagikomere na kimwe atomora n'ukuri Yesu arashoboye Icyo atarakora si cyo cyamara imbaraga zo gushima kuko ibyo yakoze nibyo byari bikomeye njye nawe dufatanye kumushima Yesu arashoboye naramubonye mu gihe cyo kubyara mu ndwara zikomeye mubona kiza mu ntambara z'urudaca araseruka kandi aratsinda uwo mwami arashoboye icyo atarakora si cyo cyamara imbaraga zo gushima kuko ibyo yakoze nibyo byari bikomeye njye nawe dufatanye kumushima Yesu arashoboye haleluya na marira nabonye atahoza nagahinda nabonye atamara ntagikomere na kimwe atomora n'ukuri Yesu arashoboye natara icyo atarakora si cyo cyamara imbaraga zo gushima kuko ibyo yakoze nibyo byari bikomeye njye nawe dufatanye kumushima Yesu arashoboye icyo atarakora si cyo cyamara imbaraga zo gushima kuko ibyo yakoze nibyo byari bikomeye njye nawe dufatanye kumushima Yesu arashoboye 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 njye wa wundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira ngarutse ngushima njye wa
Jikwiriye wa maisho nasabye Yes arakora Nukuri arakora Nuku tarasuizwa Nuza kukumutima Yesu arakora Atu inyuma ibihe Titanjiriro Nubwibihe byahinduka Nuza kuri Yesu arakora Yes arakora Nukuri arakora Nubwo utarasubizwa Nuza kukumutima Yesu arakora Shutanga urusuye nami babaro yongera ho umuje shutanga urusuye namu babaro yongera ho iyo nizararo mu kirere amafiya mu nyanja yara Amazizano se mukirere amafi yo mu nyanja yaragwiriye wibaza ko bikunda kurusha umuntu bigatuma imbere yanjye utizeye wibaza ko bikunda kurusha umuntu bigatuma imbere yanjye utizeye Dako bikunda kurusha umuntu bigatuma imbere yanjye utizeye umugisha nkongera umugisha uhindura umugisha ibyo uzabireba nzaguha umugisha nkongera umugisha nguhindura umugisha ibyo uzabireba Nkongera umugisha nzaguha umugisha ibyuzabireba umugisha nkongera umugisha guhindura umugisha ibyuzabireba n'umukozi w'umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimenwe nawe Yesu arakora umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimenwe nawe Yesu arakora Ako yarirangiye. Aba queen. Mumeze mute. Muri kwiyumva aho kuno turi kwiyumva muri mu mwuka namwe? Eh? Mu mwuka. Twaje kwifatanya namwe.
twaje kwifatanya namwe uyu munsi abantu bababaye abantu bumva batameze neza nukuri imana ikomeze kubana namwe ibafashe hari umuntu wa tudisturbinze please abantu dukura mu mwuka nukuri nimwongere pe akurikiyeho hari abantu badukurikirana batumva ikinyarwanda bagerekereza ngiye kuri imidirimbo y'igiswahili yes okay nibu yizi nayonzi nayonzi pe urankomera amashyi ndagukomera amashyi hanyuma se hagati aho abakwinzwa tumaze iminsi tutabana namwe ibintu byabaye byinshi kubera impamvu zimwe na zimwe zitandukanye ariko uyu munsi twagarutse turi kwifatanya namwe mumeze neza abari mu mashimwe abari mu bintu bitari byiza ya mu byiza no mu bibi tujye dushima Imana ubu tujye kurimbira abantu batumva ikinyarwanda barega badukurikirana ari benshi abakongomani abantu ba Kenya ba Tanzania mwese ubwo muraza kwishima ndabizi bayizi kimbilio langu Ili ni umbi langu mchana na usiku na jambele zako Yesu nikumbuke nipe furaha moyoni niseme umete Na jambele zako baba nikumbuke hivi nilivyo Fanya jambo ndani yangu isilowezekana Kimbilio langu ni wewe peke yako Ili ni umbi langu, mchana na usiku. Na jambele zako, Yesu nikumbuke. Nipe furaha moyoni, niseme umetenda. Kizito kinaumiza hata kama baba ni kesho wewe haudanganye nimepitia mengi sana yamekuwa majito no lakini leo Naja kwako uyaondoe haya yote Roho yangu imechoka Haiwezi kuendelea Nachomba kutoka kwako Uyafute machozi yangu Kimbilio Ni wewe peke yako Ili ni umbi langu Mchana na usiku Na jambele zako Yesu nikumbuke Nipe furaha
Haleluya. Indirimbo ni nziza. Wumva igiswahili. Urayizi se? Njye ntayo nzi urayizi. Ako sepa ufite icyo cyabaye. Tajya ngufasha aho nzi. Iyi niyo turi busoreze. Zaburi. Iyi se kuri kwemba ntayo nzi. Nzi refre gusa. Ndakatinga byinshi kabisa. Isana nta yuzi. What no man can do. What no man can do, you have done for me. Darling Jesus, let me praise your name. What no man can do, you have done for me. Darling Jesus, let me praise your name. Can do, you have done for me. Darling Jesus, let me praise your name. What no man can do, you have done for me. Darling Jesus, let me praise your name. Ninziza, Imana ninziza. Hallelujah, you are much for me. Ninziza, Imana ninziza. Ushimye, this is my song. Ninziza, Imana ninziza. Hallelujah, you've done much for me. Ninziza, Imana ninziza. Ushimye, this is my song. Man can do what you have done for me. Darling Jesus, let me praise your name. What no man can do, you have done for me. Darling Jesus, let me praise your name. Darling Jesus. What's wrong? No more man can do, you have done for me. Darling Jesus, let me praise your name. Ninziza, Imana ninziza. Hallelujah, you've done much for me. Ninziza, Imana ninziza. Ushimye, this is my song. Imana ninziza. Hallelujah, you've done much for me. Ninziza, Imana ninziza. Ushimye, this is my soul. Ungo simbere ninyuma. Mane zose. Ungo simbere ninyuma. Ungo simbere ninyuma. Ungo simbere ninyuma. Wowe nshimiteka. Ura mahoro yanjye. Namenye kutandeka. Nanjye sinza kubaho. Wowe nshimiteka, ura mahoro yanjye, namenye kutambika, nanjye sinza kubaho. Ninziza, Imana ninziza. Hallelujah, you've done much for me. Ninziza, Imana ninziza. Ushimye, this is my soul.
Ungo simbere n'inyuma. Ungo simbere n'inyuma. Ungo simbere n'inyuma. Ungo simbere n'inyuma. Wowe shimiteka uramahoro yanjye namenye kutandeka nanjye sinzakubaho. Wowe shimiteka uramahoro yanjye namenye kutandeka nanjye sinza kuvaho. Amen. Amen. Cynthia, burya ujya ufashwa gutya ngo nakubona uri mu mwuka pe. Nihanganire rino jwi muri kumva pe. Iri jwi rya. Dusigaje ndi bimwe tugasoza. Ni usabye. Hallelujah. Ndavuga ibyanjye simvuga iby'undi. Ndavuga ibyanjye simvuga iby'undi. Ndavuga ibyanjye. Ndavuga iby'amaso yanjye yiboneye. Yesu yanzahuye ku manywa y'ihangu. Yesu yanzahuye ku manywa y'ihangu. Nubwo naceceka umutima uravuga. Yesu yanzahuye ku manywa y'ihangu. Yesu yanzahuye ku manywa y'ihangu. Nubwo naceceka umutima uravuga. Ritamuruye umwijima urahunga. Inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye. Ritamuruye umwijima urahunga. Inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye. Ritamuruye umwijima urahunga. Inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye. Ritamuruye umwijima urahunga. Inkingi y'umucyo
cyo ihagarara mu rugo rwanjye iyo ritamuruye umwijima urahunga inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye iyo ritamuruye umwijima urahunga inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye ndasusuruka shira n'imbeho nanjye ngira ijambo mpawe n'ijuru ndasusuruka shira n'imbeho nanjye ngira ijambo mpawe n'ijuru ndasusuruka shira n'imbeho nanjye ngira ijambo ijuru njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu utarabanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yari manuza ngeze he utuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita amasezerano atabarika wampaye nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu utarobanura ku butoni ara azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima nusangeze he utuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita amasezerano atabarika wampaye nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima nusangeze he utuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita amasezerano atabarika wampaye zaburi ndirimba si ya Dawidi zaburi ndirimba si ya Benazafu n'imva mutima ayiniza mfite ubuhamya bw'itendera zaburi ndirimba si ya Dawidi zaburi ndirimba si ya Benazafu n'imva mutima ayiniza mfite ubuhamya
gutabaza ryanjye imuru mwishema umucyuraganza yampagaritse ku musozi wanjye amijwi ryo kuvuga indirimbo ye Yesu yakomeje itabaza ryanjye imuru mwishema umucyuraganza yampagaritse ku musozi wanjye amijwi ryo kuvuga indirimbo ye turambure ibiganza duhimbaze ntabwo twari kwirangiza ko amajwi yacu ntago asengeye ariko nshuti twabanye namwe kameme sibyo turashima imana yaradushoboje kujya muri uno mwuka ngende neza turashima imana yatumye uno munsi twiyumva gutya yesu turemeye uyu munsi hanyuma mbwira abakwini tujye dushima mu byiza n'ibibi tujye dushima imana hanyuma mbabwira ni icyubahiro nicy'uwiteka uyu munsi amasengesho yanjye yose nayarangije mu ndirimbo ni ukuri buriya indirimbo zose twaririmbye yari amasengesho n'iyo uririmbye niririmbye abantu ngira ngo narimbize ariko ndabyumvise hanyuma abakwini tukatubasezere ntabwo nasengera kuri kamera narira bitewe n'umwuka ndimo nsengeye hano narira pe kandi ntabwo ikintu nanze ni ukuririra imbere ya kamera byacu byaciye mu ndirimbo imana iduhane umugisha twese abadivantiste munsi wa karindwi isabato nziza abo duhuje kwizera abarokore namwe imana ibagirire neza mwese abemera imana imana twese iduhane umugisha ikiruta byose izaduhane iherezo ryiza amen ciao turabakunda cyane.